Ariko noneho ni ngombwa mubwire noneho aho ngiye kujya njya hose, njye mubwira ngo ngiye aha, ngiye aha, ngiye aha. Bari kugenda ureba kugira batakugonga. None se wari wigeze umbwira yuko hari ahari gahunda ufite, hari ahantu ugiye kujya? Byo kumbwira ngo ugiye guhara, wigeze ubimbwira? Wankingurira, mushenzi we? Mba navuze ngo ntakaryame ntaraza, ariko ntaba yumva, ariko arambona. Ariko kumbwira ngo nindeke kugenda, hari icyawe njyanye? Umwana wawe ntari hariya mu cyumba, ntaryamye, ntasinziriye? Sinada kuba uvuga nabi. Ubona hari ikibazo kiba kirimo? Navuze ngo mutumuke mugende, ntabwo muri kubyumva ikindi kuvuga se? Ariko ibyo ni byo byabaye aha ngaha. Ese uraho kayi? Uraho kane? Yego. Ni amakuru yanyu se? Ni meza. Ko numva muri gutongana, byagenze bite? Nari ndi kubasuhuza, ndi kubabaza amakuru yabo, nta kibazo. Kandi abashyitsi batugendeye, kitabaye karibu se. Ni karibu, ni karibu. Sare. Amakuru yanyu? Amakuru yanjye ni meza, gahoro. Ayanyu se? Sha, natwe amakuru yacu ni meza, Kalisa. None se mwari mumeze neza namwe? Natwe turaho. Sorry, bajya kwakira twakiriza iki? Sha, nta kibazo kutwakira, n'ubundi tumeze neza, nta kibazo. Mushatse mwaba mubiretse pe. Okay, ko nta kintu mushaka, nta kibazo. Ngeze ngo mufite ikintu tubakira, ariko ntakundi. Ese kare, tuvuge ibintu tubisubire, ko umuntu utishimye, Ufite ikihe kibazo? Umugabo wanjye ameze neza, nta kibazo, ahubwo kubera akazi kenshi aba ananiwe, urumva niyo mpamvu abona ko ararushye cyane. Namwe muramubona nyine, nubwo mubaje nyine twari tugiye, yaragiye kuruhuka nyine, ko nta kundi. Sha pe, biragaragara ku maso ko unaniwe cyane. Aha banza bisigaye bikaze. Ariko sha, ubundi muravuga iby'uru rugo wagira ngo mwebwe murabizi ko muri abana. Ariko nubundi rega n'iby'akazi k'aha hanze nawe murabizi, iyo umuntu yirirwa yirukanka ashaka imibereho, niko biba bigenda. Mwaje numva muziranye na Kalisa, ariko njye ntabwo nabamenye. Mwanyibwira nkabamenya ko mwatwitse, mwitwa bande, muragenzwa n'iki? Njye ntabwo mbashije kumenya, mwanyibwira. Banyita Gasake, nitwa Gasake, ndi inshuti ya Kalisa, ndi kumwe na chéri wanjye, nta birenze. Okay, ni byiza, dushimiye kumenya, ni byiza ko umuperezida. Hanyuma se uje kumutwereka nka fiancé, uje kudusaba bisanzwe, mwari muje hano mu ruhe rwego? Sha nyine, ntabwo twari tuje kubiyereka, twari tuje kubasura bisanzwe nyine, kubera ko umugabo wawe ari inshuti ya chéri wanjye. Sha, twari tuje nyine kubasura bisanzwe pe, ni uko mwebwe mutari mutuzi. Chéri, bariya rero ni inshuti zanjye, batuye hariya hepfo, ni abaturanyi. Kugira ngo mbakwereke rero ko ari n'abana beza, ntabwo wabanganya n'abandi bantu bari hano hanze. Niyo mpamvu se baza batamvugishije ngo bahamagare, bambwire yuko bari buze. Ibintu bya hano bimaze no kundambira. Ntumbwira ngo hari abashyitsi bagiye kuza, ntumbwira ngo ni abaha n'aha, ntumbwira ngo ni iki. Oya rega, mwibwira ikibazo, ubundi twari tugiye kugenda. Mwakoze kutwakira, nta kibazo. Ubu ngubu noneho twagenda, turabona amasaha ari gukura. Mwakoze. Okay, nta kibazo, nabaherekeza rwose, nkabageza hariya hanze mugataha, kandi mwakoze. Yego, namwe mwakoze. Oya, wowe guma aho ngaho, guma aho ngaho, reka mbaherekeze. Tugenda, guma aho ngaho, genda urebe umwana ko yakangutse. Genda ubaherekeze. Bose warya nabi sinkubeshye. Gute se mani, gute? Kiriya cyana sinkubeshye, ntago nagikunze ngewe. Mfitiye icyana baba we, uzi ukuntu kimeze, icyakubwira umubonye nawe ubwawe wajya gutya amaso. Ariko sha uriyemera Jo. Ntabwo ari ukwiyemera bose, nuko rero kankubwira uhimba neza, nanjye ngomba kukwereka umwana mwiza. None se mani Jo, reka nkubaze, nk'ubu ngubu nzanye icyana hano cyuma nyine gikeye tu, wahita wemera se? Ego, ni ukwemera nkavivura ati bose kabisa ni icyana we. Sha, nicyo nkwemera tu, nicyo nkwemera kabisa. Nanjye nkavuga ati bose kabisa atamira icyana cyiza, njye nanagenda. Reka njye mwana ntabwo nisondeka, usibye bimwe byawe tu. Ariko ngufitiye icyana, mbega icyana, mbega icyana. Reka reka. Naho uzajya uvuga ngo Zaza hano ndebe. Ni ukumuhamagara akaza ukirebera gusa, uwo mwana arateye size yose, mana yanjye. Ariko sha uriyemera Jo, sigaho mani, wowe uriyemera tu, ndakuzi ni bimwe byawe. Icyo cyana ni cyiza fo, bumve ngo fo. Nabonye abana ariko nanjye nuko nduta ubundi mba naramwemeye. Ariko sha uzazane turebe, uzazane turebe. Ariko bose reka nkubwire, kiriya cyana njye ntabwo nagikunze wigeze kuzana. Kandi Jo, umva, ni bimwe byawe, ni bimwe byawe. Bose njye reka nkubwire, uriya mwana ntabwo ari mwiza, jya ureba abana urya beza. Umva kandi Jo, bite, narakubwiye mwana ntukivange mu bintu byanjye. Njyaho kugira ngo ntuke. Genda oshe, genda genda, ubwo ni bimwe byawe mwana, oshe. Ariko mwana yanjye koko we, mpata ibirayi mfite umugore koko, ubu ngiye kujya mu gikoni ngo yagira ase yagiye ko nta kazi agira, ntabwo cyambwira ahantu aba agiye, twazarwana, twarwana pe. Nzateka uri imyenda y'umwana, nkoze amasahani, kuko nzabivamo nashatse umugore. Karin, naragenze ndabona noneho sigaye woza n'amasahani. Salama salama. Iyo kuva ryari se woza amasahani? Ntabwo wize wowe, ibyo b'iki gihe bisigaye bingoye. Ubu ngubu akazi kose ko mu rugo nzi kugakora. Siko n'umwana uzamuheka? Umwana gusa se, ndafura imyenda, ndateka, nkakoropa, nka mugore we sinzi ahantu aba yagiye, azinduka agenda, niba biriya akazi simbizi. Dore njya mucaho hano ku dusantere, tambagira umuhanda, nabo ni uku bimeze, ngeze naho uza musane. Ntabwo byoroshye. Akaza agasanga ntarayarangiza, ntanateka yamutara. Ntabwo munsi ntanyica ariko uko byose bizanyura mu nzira nziza bigashoboka, nta kidashoboka. None se uragenzwa n'iki wa muvandimwe? Nanyuze hano ngo narinze kureba uwo warushye hano ku gasantere, nta muntu birirwa bavuga Kalisa, Kalisa, Kalisa yabaye inganzwa mu rugo, inkuru yabaye kimomo. B'iki gihe nyine ni uku bisigaye bimeze mwana, byaranyobeye ngewe by'iki gihe. Emera ube inganzwa nyine nakunda abadamu b'iki gihe, ariko narakubwira umbwira ngo ngiye gushaka umugore, ngo ngiye gushaka umugore, kari emera ubyakire nyine, byaje urabyakira. None se nanjye ko rwose namwe twahuye tukaganira nkumva ari umudamu mwiza, avuga ngo uyu nguyu yaba umutima w'urugo, nanjye nzi nuko yahindutse nyine ntabwo mbizi. Naho rero uremera kwiga kubana nawe kuko nyine ubwo nta kundi wabigenza, gusa uzamwicaze muganire. Ese ujya ubikora? Ujya umwicaza mukaganira ku bibazo mufitanye mu rugo? Yankundiye se wa muntu, ndamubwira ngo twigire tuganire, nakubona nkabona ntesenire, nkabona anjugunye nka hariya akiruka, ntituganire. Ahubwo n'umuhura uzamugira inama, wowe wamubwira uti bimeze bite, jya numva mu rugo iwawe. Oya kare cyangwa wasanga uzana bwa butesi bwawe, ukuntu wari umeze woroshya ibintu. Kubaka urugo biragora, ugomba gushikama, urumva umugore ukamubwira ikintu. Ntakumva ntagize, ndamubwira nti umugore mwiza icara aha ngaha umfashe urugo, umugore akananira ati ndagiye, akaziruka mu gitondo, nuriya nk'ubu ngubu ntaragera aha ngaha. Ugomba kumwicaza ahantu hamwe mukaganira, ukadutumira nk'inshuti zawe twiganye, tukaganira ikibazo cyanyu muri uru rugo kigakemuka. Mumaze kuba iciro ry'imigani muri iyi sibo y'ahangaha. Cyakoze kuroba uri umujyanama mwiza, twarabaye ni inshuti yanjye, inama ungiriye niyo, ibyo bintu mbwiye ni iby'ukuri rwose. Nzamubwira nananira nzaguhamagara uze twumve, kuko nawe uri inshuti nziza. Nta kibazo rwose kare, ngiye niteguye kugutega amatwi, urumva nkabafasha muri icyo kibazo. Sawa rero, nari ngiye hano imbere gatonya za Kinyinya, ubwo wenda tuzasubira anytime. Sawa, turi kumwe. Nare urakoze kandi muvandi. Hello, Nyiramatayi. Umeze neza se? Sha cyagiye nkubona numvishe ngukunze kabisa. Ya nari bitu wakaza ahubwo tukabyumvikanaho, buriya hari icyo se bitwaye? Ya. Sha nari kabisa tu. N'ubu niriwe mu rugo njyenyine, nta kuntu bakaza kunsura. Ya. Ntari bitu, ntari bi. Oya ariko. Oya wibigira intambara, ntari bi kabisa. Erega uri mwiza ntawe utagukunda, nabonye uri umukobwa mwiza byataye. Oya. Oya nta kibazo ariko, nta kibazo tu. Koko se ndi mwiza? Kubera ko utagiye mu kazi? Nibutse ko uyu munsi ari weekend wa mugani. Hari iki ngo nze? Ntangiye nkunda mu mata special nikundira gusa. Okay, ubwo ubibona ntegeye moto noneho reka nze ndaje mu kanya. Sawa urakoze nanjye. Sha sawa ntari niba washaka rega n'inkoko n'imbata byose, ko nta cyabuze kwa Peter se. Nta bibaga kabisa. Sawa urakoze sheri, sawa bye, bizu mwe. Sawa. yanjye, nanjye narabyumvishe. Uriya mugore ngo yananiye wa mugabo Kalisa byadanje. Uzi ko koko ngo uriya ngo agenda ngo abagabo bose bamurangariye ngo ni amataye, ni amataye, ngo iki, yarangiza agaca inyuma umugabo we. Ah, nabonye atoroshye uriya mugore rwose, nabonye atoroshye. Umva, nanjye narabibonye mwana, nanjye narabibonye. Ese ubundi bagiye bimerera nkatwe, twebwe tuba dukundanye? Ibyo byose se? Ariko reka nkubwire sha, uriya mugabo yaragowe pe. Uriya mugore shanga agira amahane. Buriya we ntabyo uzi, uriya mugore ngo agira amahane, aranamukubita akamwogesha ibyombo. Umva, nanjye narabyumvise. Reka reka. Ngo iki? Cyangwa uzi ko Umugore ndimo ko yaba ndakubeshya? atoroshye niba ari aho ngaho. Nta makuru wowe ufite. Buriya uri kumubona agenda azunguza ariya mataye ukagira ngo ni umuntu. Umva, yirirwa aca inyuma umugabo we, ndamuzi. Cyokoze ngewe cyo uko nabyumva, reka tuzagire umunsi umwe tugende tujye gusura uriya muryango, turebe uburyo ubayeho. Ako kantu rata, nanjye niko mbyumva, tukagenda tukanareba nimba ibyo bintu bavuga ari ukuri. Hoya rwose tuzagende. Niko. Kuko hari igihe abantu baba banatubeshya ari amabwire y'abantu atari kubayeho, bane twebwe tukaba dukubitanye nawe mu nzira ariko tutazi ko mu rugo babayeho. Oya, ariko rega biba binagaragara nawe chéri wanjye, ubu se ntabwo uba ubibona ukuntu aba agenda? Ako se umuntu uzafata umuntu uri mu kwigira mu muhanda ujye guhita umushinze icyaha kandi utamufashe? Okay, Ni ntacyo. ibintu utanabizi. Tuzagende tumurebe, tuzagende turebe ukuntu yitwara. Icyo nzi cyo uzabyibonera. Reka tuzajyeyo kuko n'ubundi Kalisa ni inshuti yanjye, twabanye igihe kinini. Tuzajyeyo turebe uburyo babayeho, nta kundi. Sha, ahubwo ako kantu reka Ahubwo tunigendere. Twigendere. Rwose njye reka nkubwire, uba ushaka gusenyera urugo rw'abandi kubera iki? Umva kandi njye ako Joe nakuzanye hano ngo bigende bite? Ako bose njye mba nkubwira ibintu byumvikana, nuko uba ushaka kwigira ufite amafaranga, ndabizi ko umpemba. Ariko njye reka nkubwire, niba udashaka gusenya urugo rw'abandi, nyumvira, nyumvira. Reka, ntabwo nakuzanye hano ngo ujye ucungira umuntu wese ucuruza umunwa bigeze aho ngaho. Ntukanyinjirire, nakuzanye hano nk'umukozi, urumva? Njye reka nkubwire. Joe, turi kumvikana? Ndi kukumva, boss. Nakuzanye hano ngo ujye uncungira ibintu bya hano byose, ntabwo nakuzanye ngo ugire mu buzima. Ngenda. Sibyo? Kumva. Turi kumvikana? Nguteze amatwi rwose. Oya, ibyo bintu byawe ntabwo mbishaka. Umva. Urabizi. Nkubwire, umva nkubwire, boss, uriya ni umugore w'abandi, uriya ni umugore w'abandi. Ariko ibyo ntabwo bikureba. Nakubwiye Ibyo yuko si mfite birakureba. abana beza. Reka, Nuko reka, utari reka, ibyo ntabwo kunyumva. bikureba. Nuko utari kunyumva. Ntukanyinjirire mu buzima, sibyo? Turi Kuri boss. kumvikana? Kuri boss ndatuza, ariko umenye yuko biriya bintu atari byo. Ndavuze ngo ujye uceceka, ntukanyinjirire mu Aha. buzima, sibyo? Reka nkwihorere, reka nkwihorere. Okay. Reka nkwihorere rwose, njyewe ubwo simbizi. Menye yuko biriya bintu atari byo. Oya, oya, ntugakabye. Taratanze umukobwa mwiza umeze neza ariko. Ibyo njya mvuga. Bimeze bite se cyane? Ibyo nibyo njya mvuga. Ibyo bintu ntabwo mbishaka. Njyewe nibyo mba ndi kuvuga. Ariko se biti byawe?